Yes, ni Kalex bisanzwe nyine basanzwe bumva mu isango na muzika kuri radio ni ryo ngiryo kabisa. Yego, ni Kalex basanzwe bamwumva mu isango na muzika ariko akakanya agarutse mu bindi bikorwa bifitanye isano n'izina isango na muzika. Kubanyumvisha ndetse no kwamaze iminsi badukurikirana barazi neza ikintu kitwa isango na muzika awards. Duheho amakuru arambuye ubundi niki gikubiyemo. Urakoze Peter, urakoze cyane. So far urumva niba isango nkuko mbivuze ngo isango na muzika basanzwe banyumva kuri radio mu isango na muzika. None wa muntu menye nyine nshaka kugira ngo mushaka kujya mu mbaze ku isango na muzika awards 2020 IMA 2020. Ni gikorwa navuga ko ari recognition gushimira abahanzi nk'abafatanyabikorwa b'imena ba radio yari yose urumva buri abahanzi n'abafatanyabikorwa ba radio yari yose turabaha bakaduha sibyo duplaying imiziki yabo bakamenyekana ariko natwe imiziki ikaba ari imwe muri content zigize radio. So ngira ngo uyu mwaka wa 2020 navuga ko sorry ari umwaka utarahiriye buri wese utaragenze neza uko yabutekerezaga. Abantu benshi cyane batekerezaga ko Vision 2020 ari umwaka w'ibyishimo ariko ntabwo ariko byagenze, ahubwo wabaye umwaka sinabituma imbabara, ahubwo wabaye umwaka wo gucharenjinga imitwe y'abantu. Muri ayo rero yacharenjinze harimo abahanzi, sibyo? Abahanzi rero like njyewe sometime njya nkunda sinzi wenda hari ahantu ushobora kuba warigeze ubona mvuga ati si ntabwo ari byiza ngiye kuvuga umuhanzi nkumva kuvuga umuhanzi nabi nkumva kubera ko nyine niyo ni ndabivuga kubera ko niyo kamere yanjye. Ntabwo njya nkunda umuntu uvuga nabi umuhanzi ndi kumwumva niyo nyine mbyumvishe mba numva sinzi ukuntu meze. So rero mu byukuri urabizi ko COVID-19 iza mu kwezi kwa gatatu habayeho ikintu cyo guhagarika ibitaramo, ngira ngo mwagiye mubibona byinshi cyane byagiye bihagarikwa. Uburyo bwo gusohora indirimbo buragorana cyane kubera ko muvoma zo kugira ngo umuntu ave mu rugo ajye kurikodinga ni ibintu nagiye ngane n'abahanzi ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane. N'amaradiyo atangira gukina indirimbo nyine twita imiranzi zo hambere, nta ndirimbo nshyashya ziboneka. So icyo gihe mu by'ukuri umuhanzi wagize uburyo bwo gukora muri icyo gihe urumva ko yabaye hafi abanyarwanda, sibyo? Yabaye hafi abanyarwanda, ibyo ni ibintu bikomeye byo gushimirwa. Ariko ntabwo tubuze kwibanda muri COVID-19 ubundi. Uko byagenda kose nawe Peter, uko byagenda kose ubukwiye gukora kwikorera evaluation umwaka ukirangira ukavuga ati ha nakoze gute, noneho nkwiye kwishimira, niba nta wundi wanshimira nkwiye kwishimira kugira ngo ari ku buryo nakoze nzarusheho umwaka utaha. Abahanzi rero ni gucyo nje na sorry to say this one, uretse ko numvaga ari n'ibintu numva mfite mu nzozi no kuva kera, najyaga mbitekereza anytime iki kintu ni ikintu natekereje kuva kera. Numvaga sorry nda kuvuga gutyo, numvaga ni ibintu natekereza ko nyine kuva kera, nkumva ko ngendeye kuziza Sadax Award nyine nkumva ikintu ngo award nyine nkumva tu nanjye nshaka kuzagerageza amahirwe nkumva ngo bimeze. So rero nibwo nahise ngira igitekerezo ndavata ariko abahanzi twabanye muri uyu mwaka w'2020 bagakoresha imbaraga zose zishoboka tukentertaining abanyarwanda, ngira ngo muranabizi ko ngiye n'ubundi muri Guma Mu Rugo nagumye mu isango na muzika turako nkakora nyine nkakira request z'abanyarwanda benshi batandukanye bambwira kintu indirimbo nyine ukabona uburyo niho nabonye ne urukundo nyine rw'abantu bakunda umuziki according binyuze kuri radio, nuko nyine mpita mbitekereza ndava ariko mu byukuri mu rwego kugira ngo tubereke ko ibikorwa bakoraga byatugeragaho kandi tukabiha agaciro tukabyakira neza, reka ntegure isango na muzika awards tugira abo dushyiramo duhereze urubuga audience itore, wenda natwe turebe uburyo ibintu byagiye bikundwa, natwe turi abafana b'imiziki turebe uburyo kintu na tukamenye icyakorwa. Nuko ngo uko byaje bitangira gutyo mbigeza kuri bagenzi banjye babitekerezaho ariko nubwo batari kubitekereza naho ari gukomeza kupushinga. So ibyibanze turabikora
nuko nguko yego mu muco nyarwanda cyangwa se mu muco mwiza uwakoze arashimirwa umuntu yakibaza ati se abazahembwa nubwo tuza kuza kubagarukaho mu kiganiro cyacu nabakoze guhera uyu mwaka wa 2020 utangira cyangwa mwanarebye 2019 bo Peter urakoze cyane kumbaza iki kibazo ntabwo ndibuze kwikina urumva ariko mu byukuri ibintu by'imiziki guca gukora intonde z'imiziki cyangwa z'indirimbo uburyo zakunzwe ni ibintu navuga ko hari uburyo kimbiziho sindinzobera ariko hari uburyo mbiziho kubera ko nigeze gukora ikora ku radio na hari top 10 najyaga nkora ariko mu byukuri hari ibintu bibaho niba unakurikirana nka Premier League championat y'ubwongereza ndetse na championat zindi z'imipira y'amaguru hari ubwo bavuga ngo saison 2019-2020 urumva hari nk'indirimbo mu byukuri ziba zarasohotse mu mwaka wa 2019 mu mpera z'umwaka iyo ndirimbo igasohoka yenda nko mu kwezi kwa 12 ikaba hiti mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatano urumva ko icyo gihe deja yamaze nubwo yasohotse 2019 yamaze kwinjira mu 2022 ibyo ndabivuga kubera ko nahuye n'antunza na critique nk'izo ngizo na challenge nk'izo ibyo ntabwo amaranga mutima yange siyo yawe ntabwo ibintu nk'ibi byaburaho habaye ikibazo cy'indirimbo bita Closer ya Uncle Austin bagiye bavuga ngo ni ya 2020 nani ni ya 2019 ariko first of all kuba ibavuga ni ya 2019 ariko akaba ari indirimbo mu byukuri yimutse yambutse igaza 2020 ndumva ntacyo bitwaye ikindi kintu nagusobanura ni kimwe cause ndabivuga gutya n'umuntu wazi playins urumva n'umuntu wazi playinze muri mu gihe cyaguma mu rugo totari naye ndi mwisango na muzika yego ayikora amasaha atabiri n'igice kuva saa 9 kugeza saa 11 n'igice kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu nzu uburyo nabonaga telefone izaka nzi request nakiraga zinsaba indirimbo Closer I'm telling you ndakubwiza ukuri icyo gihe yari nimwe mu ndirimbo navuga ko kubera ko yari isa nkaho ihari irimo abahanzi bakomeye Medi Iva Bravani wari uri mu bihe byiza byo muri hit even na Uncle Austin nyine yarasabwe cyane tugiye muri database kubera ko twabikoze tugendeye ko no ku ma database y'uburyo ama server ya hano kuri radio tubona ko nyine ifite ubwiganze cyane bwo gusabwa nuko ngo ko byajemo ariko mu byukuri niba ari abahanzi bane excuse teka turyumve kimwe ni nkuko tujya ku ishuri tukiga turi abanyeshuri 35 ariko bakaba uwa mbere n'uwanyuma yego nuza kumwanya suko bose batarigishijwe na mwarimu umwe suko n'ikigo kiba kitabakunda suko n'umwarimu batabakunda ariko niba habayeho choice y'abantu bane abo bantu bane bagomba gukora ariko nabandi for really usango star by'umwari kwisango na muzika kimwe bigana bi playing imiziki y'abanyarwanda nta vangura ribayeho nta kurobanura mva kuba ubimerita kubimerita mvuga ko wakoze igihangano cyiza yego bajya bavuga ko akeza kigura n'ubundi ubwo wakoze akeza azabona igihembo hari benshi bazaga nimba koko indirimbo wenda zizahembwa cyangwa se umuhanzi uzahembwa wakoze 2019 cyangwa 2020 Kalex aradushubije reka no twinjire kubona akita abagenerwa bikorwa ari babantu barimo barahatana na abahanzi na bakinnyi ba filime mu buryo burambuye mujya gutoranya abantu bazegukana ibihembo kuzagira amahirwe n'uwakoze cyane n'ukunzwe n'uwo abantu bishimiye mwagendeye kuki urumva ni ibintu byabyigaragaza nawe ubwawe uretse wenda ko twari team mareze matuna bikora twari turi muri sare urumva biba nawe ubwawe first twakoresha icyitwa questionnaire impapuro turandika turazitanga mbere yuko yembere ubundi buryo byagenze twabanje igitekerezo cyabanje kubaho kibanje kubaho dukora questionnaire duha abantu turaba ati bitewe n'uko mbyumva dufite igitekerezo nk'iki ngiki murumva categories zaba izihe bagenda bazishyiramo barazikora izo tubona dushobora kudizavinga kugira ngo tudafata nani ibintu binini bigatunanira kuyimanaginga sibyo yego bibaho tubona categories hanyuma nomination nabwo dutanga ama questionnaire buri category turavuga ariko agomba kubaho abantu bane sibyo none buri muntu akagenda yandika abantu sibyo no
bakagenda banika abantu noneho tunyuma tuza kureba abantu aho abantu bagiye bahuriraho ni gucyo bintu byagenze ikindi twanifashishije na platforms z'umuziki izo twifashishije mu Rwanda kenshi na kenshi nabo twe twatera imbere cyane ngo turebe ngo Spotify ba streaminga gute twakoresheje YouTube tureba uburyo kindirimbo zabo zirebwa turabaza indirimbo ya uko zarebwe nibyo ngibyo ariko bigiye bifite ama percentage bigiye bifite ama percentage ntabwo mvuze ngo indirimbo yarebwe cyane ushobora no gusanga hari indirimbo yarebwe cyane kandi kuri radio zitaraprezwe ya urumva hari ama percentage twagiye dutanga tukava ati questionnaire irabifite 40% urumva ku watch time nani watching time uburyo yarebwe kuri YouTube irabifite wende 10% urumva pano irabifite like 30% bikaba bibaye 70 sibyo hama noneho abantu bafite gutya tukakoresha ama percentage nuko ngo byagenze ngo rero uko byagenze kugira ngo igihangano cy'umuntu cyangwa se umuhanzi runaka yibone ari mu isango na muzika award hari benshi bibazaga ngo se bagendeye kuki nagiye mbona wenda kuvuga nkoranyambaga za isango star yaba ndetse neza we Kalex nk'umwe mu bantu bagiye bategura kino gikorwa cya isango na muzika award hari benshi bibaza se kuki kanaka atarimo ariko burya irushanwa ryose ntago ariko bose babonekamo niyo mpamvu nyine ryitwa irushanwa ariko kandi rikanitwa ko ari ugushimisha cyangwa se ari ugushima umuntu wakoze neza muri uwo mwaka umuntu yavuga ko ari igikorwa cyiza twagiye tubona amarushanwa mu Rwanda yagiye azatubona aza ahemba arimo Salax Awards tubona Primus Guma Guma Superstar tubona n'izindi isango na muzika umuntu yavuga ko ari akahe gashya izanye icyozo cya kabiri izaba ngaruka mwaka yego izaba ngaruka mwaka bizakorwa for win bizakorwa na team ihari ubu ngubu bitewe n'ubushake yabishizemo iyo team nibige hari umwaka utaho urumva byo ntakabuza kubera ko nge mbara ubukeye buriya niko mbaho nge mbara ubukeye ariko nanone ntarutije mfitanye n'Imana zazandambisha kuba ngaruka mwaka byo niko bigomba kugenda dufite ubuyobozi bwiza bidushyigikiyemo reka tubisengere niba ubyifuza nanjye irabyifuza kameraman arabyifuza n'abandi bose barabyifuza ariko nge kubwanjye numva ko byaba ngaruka mwaka ntitujye duha abantu ibintu ntabwo ari byiza nyine abantu kuba ikintu ubutanu kibahe nabwo bihari ukuntu bitagaragara neza so agashya rero nari inkubwi waruvuze hari ibyo ntari buze kukubwira hari ibyo nari buze kukubwira gusa n'utuvumbiro gatugira ngo dutere abadukurikiye yego yego nta hari ibyo nari buze kukubwira gusa gashya ko karimo firstly abantu abazatsinda bazaba ari imena zacu urumva ntabwo bi ngendere kambi kukubwira nkanje ntabwo bisaba kugira ngo noneho bazavuge ngo twasohoye ibintu nyine bazaba bizaba ari ibyabo irumva isango na muzika nyine zaba ari yabo muziki yabo nyine izagiprayinga nyine baza mbivuze ngo bazashyirwa ku ibere simbizi niba ari nabo mbivuze neza ariko mu by'ukuri nyine ikintu dushaka kugira ngo turashaka kujya tuzamure noneho mbite pa play mbite iki ariko nyine abazatsinda uretse ko n'abari abarimo bafasha mu buryo bwose bushoboka ariko nyine abantu batsinze tuzaba agaciro kame mu bakwiye yego uwatsinze nubundi ahabwa agaciro agahembwa ariko se kugira ngo umuntu atsinde hari benshi baza ese kugira ngo umuntu atsinde bizanyura mu zihe nzira ukuri kuri muri mu bantu bazatoranya uwatsinze bizibara gute ese umuturage uri kutwumva cyangwa se uzakurikira kino kiganiro hari uburyo kiyaha umuhanzi cyangwa se indirimba akunda amahirwe kugira ngo izaziyoboye izindi singiye kubikwereka dusure kureba hane kuri ntonza yanjye uri kubibona hano kuri bikoroye ukajya kuri Instagram y'Isango Star uraza kubonamo link iri hejuru urumva first of all amatora ari kubera ku gye.com urumva waje rwandikiye bumve ko ari aho ngo bashobora guhera abahanzi baba amahirwe kugira ngo baze gukane isango na muzika awards guhita mbibona ko wabibonye ko uyu link uhita ubona ahantu handitse ngo online voting page for isango na muzika award 2020 yes urabona ko deja amajwi y'abahanzi
aragenda yigaragaza baranabigaragaza uri gutsinda cyane kugenda bananikira abandi nkuko bigaragara ku rutonde nda ku bantu baza kugenda basura baraza kugenda babibona yes urumva ikiciro byose biriho yes so rero biragusaba nyine kugira ngo uje kuri Instagram y'Isango Star hanyuma ukore muri link iri hejuru ushobora no kujya kuyange nitwa Kalex-rw urumva hama cyangwa ukajya kugasura www.isango-nani-igihe.com ni www.isango-nani-igihe.com then ukagira gute ukabona ahantu handitse ngo online voting urumva uhita ubona ahantu hari logo y'Isango Star uzaza kubibonamo hagati hanyuma ukrikaho cyase kwandaho then ugahita ubona page y'abahanzi bari nomine then ahantu baguhera uburyo bwo gutora umuntu atora ushobora gutora mu wadana ariko ushobora gutora inshuro zirenze imwe ariko agasigaramo espace bakazamo espace nuko ngo ucishamo umwanya kugira ngo wongere gutora ucishamo umwanya like 30 minutes ama noneho ijwi ryawe rikagenda iyo kanzeho nta kindi kintu bawemereye gukora bahita bakubanira ko wamaze gutora wasoje gutora hanyuma ikindi ubwayo majwi namara kubaho tuzakora ubundi buryo hari nabwo nabyo bifite percentage cyereka wenda niba ushaka kugira ngo mbikubwireho ariko byazaba byiza wenda mbivuze kugira ngo wenda tutaza gusa naho tumena agaseke kose reka kwitariki za kuza kutubwira ibyo bihembo bizatangirwaho ari nabwo abantu bazumva ngo hakurikijwe kinica ariko natekereza ko mu ncamake tubabwiye ngo gutora nuko nguko niba ushaka ko umuhanzi wawe ukunda cyangwa se indirimbo ukunda jya kujya akadomo com cyangwa se uje ku Isango Star kuri Instagram yacu uje kuri Kalex uraza kwibona naho aho se nanu ushobora kugenda uca ukaza guhamahirwe umuhanzi wawe cyangwa se n'indirimbo ushaka ko yaza kuza gutsinda ariko noho tujye mu kindi gice cyari gitekerezo cyiza cyari kikwiye gushyigikirwa umuntu yavuga ko ari bande babari inyuma bari kubatera ingabo mu bitugu of course ni Isango Star urumva Isango Star niba bije ari gitekerezo cyanjye akigeza kuri bagenzi banjye tukagigeza ku buyobozi ukavati go ahead urumva kubera ko bari bafite ubushobozi bwo kuvanga mu bireke ntabwo dufite ubushobozi bwo kubigira ubuntu kunoku bakanabona kwenda hari kibyo cyo byabyara ku gishora wenda kuba cyasiga isura mbi ikigo ako niba barabikoreye inyigo bakabona ko bikwiye bakwiye guhabwa nani dukwiye kubashimira like kuba kudushyigikira niba ari inyuma kamemu niba babiri inyuma hanyuma MTN Rwanda like nk'umuterankunga mukuru w'ikiganiro Isango na Muzika even ibiganiro by'imyidagaduro urumva bya hano especially Isango na Muzika then na Sunday night nuko nguko harimo Gorilla Game hari yatubaye hafi harimo ije.com n'ubundi Amatora ari kubera urumva nabo ndavuze ngo yatubaye hafi ituri hafi ije.com kituri hafi turi gukorana urumva turabashimira cyane harimo smart design bari kudufasha mu bintu bigiye bitandukanye byo kugira badukorera ama design meza nari kugenda akoreshwa urumva even na turashimira cyane hotel bita Saint Famille yadufashije mu kubona uburyo kibwo kubona uburyo dukora inama zibitegura urumva kandi nubi iki turi inyuma urumva izagenda idufasha n'ibindi bitandukanye ubwo ndi kugenda hari byo mwe pariko umunsi ku munsi bazagenda babibona nibyo ngibyo urumva hanyuma ikindi turashimira n'abagenerwa bikorwa urumva turashimira abahanzi babyakiye urabyumva yego urumva kubera ko hari ibyo ushobora gukora wabageza bakabatishwishwida ariko mu by'ukuri barabyakiye gusa wenda hari abagiye baba bavuga kuti ntibonyemo kutibonamo si uko tuta for really nge ni ntabwo ari ibintu byo kugira ariko ku Isango Star ni mu rugo rw'abahanzi pe nta muntu n'umwe bajya basubiza ingabo w'abahanzi ya ni mu rugo rw'abahanzi sometime hari n'igihe njya iyo ndi mu Isango na Muzika njya mvuga ngo ngo Isango Star n'abastari rwarahiritse iyo mvuze ngo rwarahiritse nyine nuko umuntu wa muri nagatoki ku kandi yes urumva turabashimira nabo ababasha kubyemera bakanani kumva icyo gitekerezo hanyuma noneho abatarimo turacyari kumwe na bamwe tuzagenda tunababwira ati hard work kora cyane kora ibi ngibi nyine kugira ngo yes abatari kwibona ikindi nanone abari gutora nabo
turabashimira sibyo turabashimira ni byiza ni byiza byaje bivugwa kenshi cyane tukavuga ngo ariko abahanzi nani abakunzi b'umuziki nyarwanda barawushigikira tukibaza ngo kubera iki like wenda rafiki asohora indirimbo ntigire views miliyoni kandi muri Tanzania nahaye bazigira tukabyibaza se mwa abakunzi b'umuziki nyarwanda baba bakunda umuziki nyarwanda cyangwa barafera gufera no kubesha no kubwira umuntu ko umukunda kandi ari ibintu biraho atari byo rero nyine time ni ingiye umwanya waba mwiza byaba byiza nyine babibagaragarije angaha ukagenda ugatikinga ntabwo ari ibintu bigoye cyane no gufungura internet yawe ukagenda ugakoraho niba ari runaka bari nomine baragara barahagaragara ni aho hagomba kujya kuba igomba kujya ama agomba kujya aho bivure niko yemeze mutera nkunga ushobora kugira ngo mwumve wa mugani kuvuga ngo urwego bigezeho umwaka utaha umutera nkunga ushobora kuza akavati ngewe nomination zose umuntu uzatsinda ndamuhemba mwemereye imodoka natwe tuza nk'isango star tuza umva banze no makuru tuzajya dutangira tuvuga uwo muntu wariwe okay dikazero abatera nkunga bashaka gudushyigikira bashaka gushyigikira Isango Star cy'umwihari ku gikorwa cyayo cya Isango na Muzika Award umwaka utaha bahawe ikaze uyu mwaka turi kumwe na MTN Rwanda umutera nkunga mukuru wa Isango na Muzika nawe rero uzaba uri ku ruhembe rw'imbere mu gutera inkunga Isango na Muzika Award tutibagiwe Gorilla Games tutibagiwe igihe.com ndetse na Smart Design bamwe mu bantu bazi kuzidazinga cyane famiye hano hirya hari abantu nshobora kwanga ngo nigawe ndaherereye nk'umu majyepfo akagira ngo ni hafi ni hano mu mujyi wa Kigali ni hoteli nziza cyane nayo ushobora kwerekezamo bakagufasha abo nabo bazaba bari mu bafashije Isango na Muzika Award Kalex nagushimira murakoze cyane nanjye ndashimira abari kureba iki kigani badushyigikire cyane urumva bajye kugiye dutwa mu matore batwandikire ku mbuga nkoranyambaga zacu Isango Star iyo ni Twitter batwandikire ku Isango Star official kuri Instagram batwandikire ku Isango Star 91.5 FM official aho ni Facebook baduhereze igitekerezo batubwire ukuntu byakorwa kubera ko Isango Star nkuko yitwa inyenyeri muri kera rubanda badahari nta kintu twakora kamera turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu twagiranaga na Kalex nk'umwe mu bantu bateguye Isango na Muzika Award niki kikuri ku mutima wumva watubwira ndishimye impamvu nishimye nuko nabitekerezagaho ntering iyi page ngiye kuyivugaho nayivugaho ibintu birebere cyane kuriya mwamagaraga kuri radio urumva mugasaba indirimbo muri cyagiye cyo kuguma mu rugo nibyo byamatubaga ariko dukoze ikintu byagenda neza hari umuntu wambwiye ati inshuti nyayo wayibonye muri ra gahunda yaguma mu rugo wakubaye hafi nawe ntuzamwime amatwi ngo umujye kure nakubwira wange kumwumva Isango Star niyo mpamvu namwe bakunzi bayo yabahaye amatwi kugira ngo mugibwire ibumve ibagezeho ibyo mushaka kumva kandi bibanogeye reka nanjye nshimire cyane mwese twari tubanye muri kiganiro twagiranaga na Kalex nk'umwe mu bantu bateguye Isango na Muzika Award reka ihuro cyangwa se mbabwire ngo igihe tuzongera guhurira tuzahure ku itariki 27 ku Isango Star ku isaha y'isambiri mbabwire n'isaha stand night icyo gihe izatubwira byose mu byo turi gukora dutora abahanzi tugaragaza umusaruro w'abahanzi muri uyu mwaka nge nitwa Peter Clever nizeyimana ndabashimiye cyane.